turagushimira ijambo ryawe tubwira yuko ubasha gutanga ingabo nyinshi zigakora ku bwacu ubu hariho intambara warwanye n'isi y'umwuka ingabo nyinshi zapfuye ku bwacu uyu munsi ariko kandi hari ibyo ukoze kugira ngo ubuhore umujoro wagere hano twamutegereje turagushimiye ko tumubonye tubonye umuzanye amahoro yagendeye mu cyuma kitagira ubwenge muri iriya mubiri yo kwihuta umurinze agisida umurinze muri ziriya mpita yaje byose uramurinze umugejeje hano tuguhaye icyubahiro mana natwe abakobwa bawe twataramye twarindiriye twamenye yuko ntiturindira cyane tugategereza uza kudufungurira kandi ukanezeza imitima yacu tumusabiye umugisha tumusabiye amavuta mu izina rya yesu kirisito tumusabiye amavuta kugira ngo ahere mu gihorihori ageze mu bworo ikirenge yoge mu mavuta agende mu mavuta yeswe mu mavuta ahazamuke mu mavuta yigire imbere ahangaha mu mavuta kandi mutwikirize ikiganza cyawe abe mu butware bwawe abe munsi y'ubutware bwawe maze ntabumbure akanwa wowe uvuge uvugire muri we uvugane n'imitima yacu natwe dusabye amatwi yo kumva kumva icyo umwuka abwira amatora mu izina rya yesu kirisito umwami arababaza ati umwamikazi Vashiti turakugenza dute
yamutegekesheje inkone imana irumugisha ijambo ryayo ushobora kuvuga uti amen ushobora kuvuga uti amen yes temeye iminsi ndayizi ariko somehow hari ukuntu imana yongeye igarura umudamu ku mutima wanjye amen murabizi ikintu cyose kiri mu ijambo ry'imana gihari kuduhugura siko bimeze nta jambo na rimwe ririmo hano ridahari kuduhugura kutwereka ngo ibi wibikora ibi bigire gute ibi bikore aha wihakora aha hakore iki kigenze gutya ikibi kigenza gutya mu gihe turimo turavuga ku mugore w'ubwenge ndashaka turebere hamwe Vashiti wabuze ubwenge mufashe mbigire gutya Vashiti ni umwe mu bagore barimo baramfasha muri iyi minsi mu gusenga abwira imana ngo ndabyanze kuba Vashiti ndanze umwuka wafashe Vashiti ndawuhakanye kandi ndawusenye mu izina rya Yesu Vashiti ndavugaho ibintu nka bibiri cyangwa bitatu mbona byateye umugore imana imubabarire ubu hari hashize iminsi ijana na mirongo inani ndabizi ko musoma bibiliya si byo hari bino biroririmba bise gute umwami yafashe umugeni we niba namwita umugeni umwamikazi baratambagiye kumara iminsi ijana na mirongo inani ayo ni amezi atatu I think ni amezi atandatu iminsi ijana na mirongo inani baratambagiye bya bihugu byose munsi Ahasuwerusi yarahagaranye bajya mu cya mbere bajya mu cya kabiri bajya mu cya gatatu barazenguruka ibihugu byose bibiri bivuga Vashiti yambaye neza n'ikamba atambagira ubanza yisize fondope nyinshi kugira ngo yemeze yari yambaye utukweto twiza agenda neza ku mwamikazi iyo minsi irangiye ngo ndimo ndakina mbaga ngo vuba vuba murabizi ko aha dusomye ku murongo wa cumi ni ya minsi irindwi yasoza ibirori bageze muri iyi minsi irindwi isoza ibirori bibiri iravuze ngo ku munsi wa mbere batekeshereza abantu ibiryo umwami Ahasuwerusi abwira abari kambere ati nimuteke fudu abantu baje ntihagire uhagarara ku nyama abantu biyongeze hatagira ujya ku nkoko bicare bagaruke bicare bagaruke bicare barye kugeza ubwo bagira gute bamenya ko bari umwami yabatumiye umwami kazi Vashiti nawe afataga abagore Thank you.
No.
Okay.
imana wikwemera ibituma tuba mu bwenge bw'imana tukajya gukora ibyuzwa twiyemeje gutegereza imana bibiliya ivuga muri yesaya ngo abategereza uwiteka bazongera basubizwemo imbaraga bazagenda ntibazaruha bazagurukisha ababuje bazagenda ntabwo bapfuye ibinyoni bisanzwe tugukuriye ubwatsi tuguhaye icyubahiro n'umunsi w'ejo